Tutibagiye ijambo, turakunda umuryango, se witeho abagenzi. Mama wararaye, nanjye nararaye, byiza tubibonye. Wanjye Niramure, namubonye ahangaha. Niramure nka mukuru wanjye turi kumwe ahangaha, kandi wumvise ikiganiro abacyaha batuganirije. Abacyaha bati tuje gusaba umwana w'umukobwa, ariko aho bigeze kuri uyu mwanya ndukeneye inama ya mukuru wanjye ndetse na ba data. Umukobwa atangwa n'umuryango, abacyaba kugeza kuri uyu munsi nta muziro tugirana. Uramenye data Niramure Wagira icyo umbwira. Ataba ari icyitso, ariko niyo aba icyitso cyaba ari icyitso cy'urukundo. Gusa mbere yuko musubiza kino kibazo, uyu mucyaba yabanje kuvunyisha cyangwa afatiyeho nubinsubiza? Yego, asigaye ajya wamfafanura. Yavunyishije, ntabwo afatiyeho pe. Ntukanyagwe. Urakoze cyane. Abacyaba ndabizi iwacu mu Banyiginya ni inshuti zacu, ni abavandimwe, ariko dufite ikibazo cy'uko baje gusaba Umutesi Joyeuse, kandi uribuka neza ko Abakono ejo bundi baje bakadusaba irembo ry'aho bazaca baje gusura Umutesi Joyeuse. Ibyo n'umuryango wicaye aha ngaha bose twari hamwe barabibonye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, tugirana ikibazo cy'inzigo ariko kitarakemuka. N'aba bagabo. Hari umugabo ngiye kurega hano, naza kwiregura neza. Aranze. Noheli arababyumva, arababireba, arabisesengura, kuko ubu niwe wabaye umusesenguzi mukuru w'umuryango w'iwacu mu Basabihira. Uyu mugabo nahagarare, uyu ajye hejuru. Aranze abaye igitera. Abasabihira nabo bavukana, murebe uriya mugabo. Bari kukumva se ahubwo? Muri kunyumva, Abasabihira? Abasabihira. N'abajyanye isano nabo. Urya mugabo mumurebe. Mumurebe uriya mugabo, dufitanye ikibazo cy'umuryango kitarakemuka kandi arakizi. Yabonye inka zacu zishotse. Bageze mu zindi, ariko ni n'amashashi meza bampaye n'amafoto. Urakoze cyane. Amashashi meza atunganye rwose. Ubonye amafoto y'amashashi? Urakoze cyane. Ubu twageze mu iterambere. Icyo gihe tugezemo pe. N'ifoto yawe irahari uretse n'iy'amashashi. Oya, ntabwo washyomye n'impamo. None rero Noheli, Karame, karame. murakoze ni ukuri, nashimye kandi namwe mwashimye izo twabakwereye. Ntimukabura amata ku ruhimbi, kandi Noheli murakabyara mubyagije. Ni ukuri nashimye kandi nanyuzwe, muri urwo rwanyu nanezerewe. Iyo nzagira umugisha akagira undi muhungu ubenguka umukobwa wanyu ukagaruka, mwese mugubwe neza kandi Imana ibahe. Mwakoze benshi cyane, barayibumva nyine birenze mu kirambi cya se, ariko nawe burya ngo ntacyo bitwaye. Ibyiza nyine ni uko bigenda, ni magirirane. Namwe banze ko umukobwa, ndavuga Mutesi, ahera mu gakinga k'umubyeyi. Unyemere rero ni ihame yuko ibyabereye hano twabyumva. Urakoze. Murebe. Mbere na mbere twashima Imana yaturinze kuva mu gitondo tukaba tugeze aya masaha. Ni wowe twakoma n'abandi. Imana ihabwe icyubahiro. Nta kibazo. Rero nishimiye abasaza bo baganiriye, baje bavuga urukundo, kandi urukundo rurasanzwe. Urukundo ruza ruvuga ngo ni urukundo aba ari rwiza cyane. Nje kubashakaho umugeni Sabira n'Abacyaba dusanzwe dushyingirana, duhana inka kandi tugashyingirana. Abakobwa babo bari iwacu n'abacu bari iwabo, ntimukabure inka mu kibuga. Baguhaye amashyi menshi cyane, ariko mukagira Imana. Imigisha Imana itanga izayisesekaze mu rugo rwanyu. Amina. Rero ngo babiri cyangwa batatu barenzeho bicaye hamwe bakora ibintu byiza nk'ibi ngibi, icyangwa tukaba twarakijwe dufite Umwuka Wera n'urukundo, tukazaragwa umugisha w'ijuru. Rero ntarambanije cyane, mu mwanya mutoya dufite, kwa Nyirarucyaba inka zikomoka, kwa Sabihira nyamuneka niko byahoze. Rero reka ku byishimo byanjye no ku ndirimbo z'Imana n'izacu rusange, ba sogokuru na ba sogokuruza na ba batwigishije, reka nshyiraho gatoya. Data, batugiye kudukora mu mihogo se? Reka nshyiraho gatoya. Ni karibu. Urugo ruhire yemwe. Ntabwo mwatanga n'amashyi, mwakoma n'amashyi kweli. Ruzabura ruhoza amata ku ruhimbi. Imiryango yombi izabusigasire ntibugacike. Ndagira ngo rero ntarajya kure mbanze nshima abasaza bombi baganiriye. Mu by'ukuri baganiriye neza kandi batubwiye imbamutima zabo, ariko njye ndagira ngo mbere na mbere yo gushima abandi mbanze nshime abareze abatwicaje aho uyu munsi. Twicajwe aha uyu munsi, iki cyicaro twagihawe n'umuryango waje gusaba umugeni ndetse n'umuryango waje gusabirwa umugeni. Abo bageni bombi, uwo muhungu n'umukobwa, mu by'ukuri ni abo gushimwa kuko ntabwo babaye ibirumbo. Iyo baba ibirumbo bakatubera abana babi, ntabwo iki cyicaro kiba kiriho uyu munsi. Se data, babahaye amashyi bitwaye iki? Mwabahaye amashyi menshi cyane. Ubwo rero batabaye ibirumbo, niyo mpamvu twicaye aha, tukaba dusoma, tukaba tuganira, ndetse buri muntu wese arishimye. Mu by'ukuri Imana ihabwa icyubahiro. Ndagira ngo nshime Mwabahaye mubyara wanjye, ntabwo nk'uko umuco mwatwigishije, kandi utazi igikora yica umutaka. Rero Ah, mubyara wawe burya? nagiraga ngo nanjye nivugire nka bahaye mubyara wanjye. Asitegariwe bitwaye iki se? Nirwanikira nkunda kwa Nkusi wakingiye nabi namucishije ko mu inka za Nyakarembo. Guma Ko nahuye na bitatanya mu nzira y'ibutemo mu gacumu kandi ndagacukura ngakubitatanya mu tuguzi gutu. Kandi muri amashama ngagoze zikakunda zikagwa. Ngo ndi urufufu rw'imvuruguta mu itumba bitunzwe n'ibigunda bya runyoni. Niba ari byiza mu amashyi. Murakoze cyane. Ni umugisha ukomeye kuko nanjye naboneye mu rugo rwawe, kandi utwaye umukobwa wawe agira ibiringo kandi akagira imigisha. Nanjye niyo mpamvu ngushimiye. Ubu muri Kongo hari kuza amahoro. Mu by'ukuri nugira aho gushyira inka yanjye, nanjye nza nguhaye inka kandi Gira inka mukuru wanjye. Wakoze cyane. Imana ishimwe. Kandi murakoze, nzahora ngushimira nka data, kandi aho data atari uzaba uhari. Ibihe byose. Imana Umuha amashyi menshi cyane Papa Jay, wakoze cyane rwose. Faustin, unyarutse, urase ku ntego, hanyuma nusoza twakira umubyeyi data nawe dushimire, hanyuma dusoze gahunda y'umunsi. Ni karibu. Murakoze cyane gusangizaho amagambo. Nanjye kibagaritse hano ni aho muzehe abakeneye muramutumikira, ibintu byiza cyane pe, ari nabyo bingumisha hano. Hari abantu bagiye bavuga ati Colorado nzahasazira, nawe ibyo nari nifuza, kubera ko urukundo ruba hano ni urukundo rutagereranywa. Rero nkaba mbashimiye umuryango mugari, abagize abadufashije kwakira abashyitsi, serivisi mwakozemo zose, ari n'umusaza mukuru wahagarariye muzehe Noheli, mwakoze cyane. Mu magambo nanjye nkaba mvuze ati aho muzankenera, muzehe nawe aravuga irye, ariko aho muzadukenera natwe tuzaba tubishyura ibyo mwadukorera uno munsi. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Rero buri muntu wese akwiye kwigirira icyizere kandi akiha amashyi, akishima, akavuga ati: "Burya kubaho ni ukubana." Igituma Akaberuka andarika, ankenera, ni uko ankunda. Uyu muryango wose ni uwa Kaberuka. Kaberuka, Imana iguhe umugisha. Abakwe baje batugana umukobwa wacu, igihe cyo kumushyingira rwose nanjye ndi tayari pe, ndakurahiye. Imana ibamire umugisha. Erega Ibyo burya data yavuze ntabwo twabyumvise, tumuhe amashyi menshi cyane. Burya badushakuriye none. Muvandimwe Noheli, mu by'ukuri nakubwiraga gusezera gutebutsa kugira ngo turebe ko turi basa ku ntego, kandi iwanyu ngo abagura bwije baba bazi ibyo bavuga, ni abaziranye, bagura bwije. None rero muvandimwe, amasaha ari guca amarenga, ari iwanyu, ari abagore n'abagabo bose n'abashumba, ntawuragira. Bamwe baragira amahirika, abandi bakaragira amanywa, n'iwacu ni uko. Gushima imbabazi zawe n'ubuntu bwawe bwakomeje kuturinda, tukaba tugeze muri aya masaha tugihumeka umwuka w'abazima, uhimbarizwe. Amen. Nuko Mwami wacu, niwo tugushima iki gitaramo cyiza twagize, wabaye hagati yacu, nta gikuba cyaducitsemo, nabwo ubihererwe icyubahiro. Amen. Rero Mwami wacu, tugiye kugenda tuva hano dusubira imuhira, uturinde nk'uko uzi kurinda, udutegure inzira turi bunyuremo, maze Nyagasani n'icyo ari amahoro turushe kumushima. Amen. Turagusaba ngo n'aba bashyitsi bacu, Nyagasani, ubwo ejo bazasubira imuhira, uzabagende imbere n'inyuma, uzababere umuderevu, maze Mwami wacu, nibagerayo amahoro tuzarushe guhimbaza izina ryawe. Amen. Komeza kudufasha no kuturinda, byose bibe uko ushaka, byo uko dushaka, tugusabye mu izina rya Yesu. Amen. Iyo Mana tuyihaye n'amashyi ntabwo byayigwa nabi. Maze munyemerere, data Noheli, uko aroza inkike zigeze urugo rwawe, unyemerere umuryango wa data wundi mujya imbere, hanyuma mubyeyi mwiza ubayobore mu marembo, ntubarenze urugo ahubwo ubarenze irembo. Akagira Imana. Urakoze, urakoze cyane. Yesu aguhe umugisha. Kuvuga ibyo kujya iwacu.